Reka nongere nshimire byimazeyo wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel bishya byiza. Niba ukunze inkuru tukugezaho ibiganiro by'ubwenge, ikinamico, inkuru zigiye zitandukanye, nta kindi kintu usabwa no gukora ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no ku nkuru like na share, ugatanga n'igitekerezo. Ikinamico. Radio Rwanda mwiriweho. Uyu mugoroba twabahitiyemo umukino witwa Impumuro y'isano. Uyu mukino ntitwawuhisemo kugira ngo twongere agahinda k'abana batagira base bazwi, ahubwo ni ukugira ngo ufashe ababyeyi barushaho kugira uruhare n'inshingano bafite mu bo babyaye. Mukurikira umukino. Niko se kayite umwana mere wate muri iki gihe amerewe neza nayo wabyiboneye nayo witegereje nako asinziriye kubera urugendorero mu modoka ubundi abaye adukubaganiye bigatinda kuva ubutare kugera inaha musambira ni kure yananiwe harya yitwa ndera yitwa Kavamahanga ese ubu ntagiye kugira imyaka ibiri azuzuza ibiri n'igice mu cyumweru gitaha se buriya ntashoboka ngo akare ntitwumve oya hariya ni hafi turanahareba Ese tagisi yawe kuri hano tukufanye ryari? Wagira ngo naje mundeba, nibwo nayo nkihagera. Buri gihe nubahiriza amasezerano ngewe. Ese ko ntakubajije gutarumerewe te muri iki gihe ramize kumerewe neza? Yewe, merwa neza se byahiye. Ni ukubaho buhoro buhoro. Ubuzima bwo mu mujyi wa Butare murabeye ku bantu nkatwe tuba tudakorera amafaranga. Mu Kigali se mumeze neza. Numvise ko mwana akomeye. Bimeze neza ra? Ndaho ndakomeye kwa kwivugira naho ndiragaragara ntimurabona umufasha se oya ndacyabitekereza neza babagiriye icyizere kuba mukiri ingaragu ntibigifite umwanya kurimo ubwo mugomba kugira vuba ubundi bwo ni ngombwa maze rero Kayitesi ubu ugomba kuba wibaza impamvu nagutumyeho ngo usange hano musambira hanyuma nkakuzana kuri uyu muhanda reka ahubwo byambere rujijo cyane ntibajije impamvu yo kunzana mu muhanda w'icyaro kibisi nk'iki biranyobera rero ushaka kugusobanurira nyine mu gihe no kubizambya munyicaza hano mu byatsi rero ni mu bihuru ahubwo nimugira vamo mara amatsiko ndabyumva ugomba kuba wibaza byinshi gusa mbanje kugushimira kuba waje kuko byerekana icyizere ufite nta kuntu ntabagirira icyizere kandi mwarampaye imfura nubwo bitari mu nzira zitunganye ubwo nibyo ushaka kuvuga ndabyumva nk'ibyo ndabyumva ibyo byose ntabwo twabanye nabi kuva tugitangira kumenyana gitangira kwiga muri kaminuza y'Ubutare kandi na nyuma ho mpaviriye ntitwigeze duhemukirana gusa muri iyi minsi ibintu bigomba guhinduka bihinduka bite wese ntubyumva yego niyo mpamvu kuva aho mubona uyu mwanya ukomeye mutongeye kunsura cyangwa umunyandikire wabimenye rwose Menye ibiki umwanya nahawe ubutuma abantu benshi cyane cyane abo mu mujyi bampanga amaso baguhanga amaso ibyo nkoze aho ngiye uwo tuganiye ahagaragara byose babibona vuba ni nayo mpamvu nahisemo kutubonanira ahantu nkangaha hitari uyu muhanda yego urashaka kuvuga ko amaboko atareshya rero wabyivugiye nibyo ntakireshya rwose ubwo ntashobora no kuramukanya urabyumva kiri umunyeshuri byari byo ariko aho bampera uriya mwanya byabaye ibindi ngo byabaye ibindi byabaye ibindi ibiki se ibyo ariko ntacyo byari bitwaye iyo tudafitanye uriya mwana umwana se atwaye iki aragitwaye nta mwinubye njyewe rwa mukurura impande zanjye akaba ari mwe atari ikibazo kandi ntaho muhurira ikibazo mfite nicyo cyatumye ngutumaho kihese uriya mwana uretse ko ari umwana njye nkaba ndi mukuru ubundi nawe wabonye ko dusa nk'intobo none se ikibazo kikaba kiri ikibazo kirahari si byo byiza gusa n'uwo wabyaye se njye si uko mbitekereza ubitekereza ute ikibazo ni uko n'ubu atazi uwo mwana uzajya amubona akaba nzi azajya ahita amenya amateka yanjye nawe kandi atari ngombwa ijoro simbishaka ko ntibinyongerera icyubahiro ubwo ariko ko wakomeye ibyo twakoranye byose biguteye isoni kugeza nubwo umwana wawe utakimushaka si nkimushaka ko anyibutsa byinshi ntashaka kwibuka cyane cyane anyibutsa ko nigeze gukubagana akabera rubanda rwose ruzi ikimenyetso kidasibangana cy'ubwo gukubaganya icyo kimenyetso se warebye ko gisibanganya maze ugatunganirwa uwo gahirwa we winyumva nabi winyumva nabi ntakumva nabi se nabi rwose ntabwo nabirota kuko ari umuziranenge nta cyaha afite rwose ubwo se urabizi ko ari umuziranenge ikindi kandi ko dukabije gusa
none ahubwo nanjye ngukoze isoni kuba ndiho kandi bamwe mu bakozi bazi ko twigeze kuba inshuti. Oya binkoze isoni nibyo binkoze isoni. Aho njye mvuye kuri isi ntibyarushaho kuguha amahoro maze ugakunda ukarushaho gukomera. Byayampa nyagasani gukomera menya bikomeye koko. Ariko njye sinakomera ntiyabiramutse binangwiririye. Erega komeje kunda ubwo nguza kukubwira icyo naguhamagariye. Ntacyo. Ubwo ibitekerezo bitandiho kandi ntigeze ntekereza. Nagakenze ikiza wambwirira gahantu nkaha. Harya ngo nuko nacupiye. Sio nchupije ubu njye simba ndi umukobwa utunganye cyangwa narasabwe mfite uwanjye none nkaba ntabiteze. Babazwa nuko mumara kuduhindura ibijonjoro mutubeshyanye wa mukatukujugunya iyo ngiyo. Ntimuturebe n'irumwe. Ntabwo naguhamagariye kubwira amateka y'ubuzima bwawe. Ibyo utakoze ntiwabikoze. Nakoze kandi byaragaragaye. None se ko byagaragaye. Kuba imwe narabigizemo uruhare rero nibyo bimbangamiye. Subwo abaye waroraga kuntumaho niba bagira ngo umbwire ko utashaka. Narimbiyobewe. Iminsi yose wari umaze utanyandikira, nanakwandikira ntunsubize. Ahongwe ineza banze kuvuza koko kubona waribagiye uko wazaga umeze n'amagambo wazaga uvuga boshye wahanzweho ubwo uko wabayuretse kurakara wabayuretse kurakara ukareka ngo ikintu guhamagariye kose ni ikintu uwongeraho ni iki cyumve neza kubera ibyo byose nakubwiye wowe n'uriya mwana nubwo mbona mumbangamiye mu mibereho yangiye turakubangamiye koko kubica simbishaka gusa sinshaka ko mbaho bashobora kumenya bari ese buri siterero imana yandushye izambere umugabo kete nituva mu Rwanda muve mu Rwanda koko hey aho utazwise ntiye ko warenze n'imipaka n'icyo nashaka kukugezaho ndashaka ko mwembi muva mu Rwanda rwose ubutazarugaruka mu biro yego mana ikize kugira ngo ibyo byorohe nakuzaniye amafaranga 1000 ukazayajyana ukajya muri kimwe mu bihugu duturanye ntibizakurushye nibigushobokera uzajye kuri kose koko urakomeje ndakomeje ugende rwose sinshaka kumenya uko uzajyamo icyo ari cyo kuko ntifuza kuzongera kubona nawe ukundi kunushaka kuzongera kumbona ushobora kuzagira iyo uzaba ukazitacuruza ukaba hutyo nubundi mu Rwanda ntacyo wakora uretse kwandavura ubu koko mpambire kubera kutanshaka hafa hambira ntaho ngiye sinzava mu Rwanda n'ayo mafaranga uyereke mu Rwanda ndahakeneye ariko mfite amahoro ubukira bwa mbere nubwo nta bundi ibindi bizaba biza nyuma ntaho ngiye nta mahoro rwose ntaho ngiye uribeshya kuko mbishatse nta mahoro wagira ko nta mahoro nagira nibyo ntacyo ushobora kubihinduraho kandi uramutse ubyaza ugatsemba undi mugambi nafata ntiwazigera ugushimisha ubundi se ufashe uranshimisha ushatse rero wabyemera utazuyaje ndetse mbigize itegeko ukaba uzi ko utazigera ugaruka n'uriya mwana cyangwa se gusura bene wanyu nta muntu kandi ugomba kumenya ijambo na rimwe kuri ibintu bwiye aha yego ko wakarama we gupfa yakena nzagenda utazenda no kunyicira nibyo nta kintu naguhamagariye dore amafaranga ngayo dore ngayo shyikira nta uzigera gukekeraho ejo cyangwa ejo bundi ntuzabukira mu Rwanda nta muntu n'umwe ugomba kumenya aho wagiye uzabura gusa bagushake bakubure birangire ariko se ubwo urabona nzabishobora uzabishobora umwana azakura azi ko aho muri ariho iwabo ntuzigera ugira icyo umubwiraho cyangwa uro tuza gusura bene wanyu ubikoze nkabimenya wazabyicuza nta n'ikindi ubimbazaho ibisobanuro nari mfite birarangiye injira sinonze abandu yewe ni njyewe mwiriwe mwiriwe yego yego amakuru kira mukuru ni meza cyumweru cyagenze neza rwose abandi se ko badakoma bagiye yewe nari nagiye ejo iwacu naje nari nsanga umugore wanjye yateguye kujya gusura mugenzi we bakorana ngo warabyaye nuko mbwira umushoferi ngo nabajyane dore n'abana bose bagiye n'igihe basigaye hano njyenyine reka numvise nta muntu ukoma mbona bidasanzwe ubundi siko abana babaga basakuza cyane ahubwo narigize ngo nta muntu uhari narigiye gukata imodoka ngo nisubire ntakomanze reka numvaga ngomba kwiruhukira nibyo yewe njye naruhutse bihagije mu gitondo nta kindi kintu nakoze uretse kujya mu misa ahubwo narinyarutse kugira ngo tube tuganira gusa umunsi wisunike icyo kijya mu misa buri cyumweru kujya mu misa burya ni ngombwa buri ibyo dukora byose bigengwa n'imana reka sitwe tubigenga rwose tugomba buriya kuyiragiza kuko ishobora byose ubuze tutayiragiza ntituyo ibyo ntabwo twabigira impaka mushobora kuba muriho kurusha ndetse benshi bayiragiza buri munsi nzabando
uzutyo nyibutsa rwose igitekerezo mpora nariko nkaba nari narabuze akanya twere ngo nkubaze neza nibyerekeye iki yereka nzanza nibyere tubivuge dusomaho aha zana byere da n'iryo banga se babari mbikiye nibangakira reka nze rwose ndikubwire yewe nanjye ndumva ari inteye amatsiko kubaza nibanga nawe kubimenya ni ibintu usanzwe ni ibintu usanzwe uzi kandi nawe ngira ngo barubyibazaho Akira. Urakoze neza wari hanze harimeze nabi. Fateho. Usanze nanjye aribwo. Yewe. Niko se. Ndakumva. Ubucuti burya n'icyomara wenda wabona inyungu y'inama. Harya imyaka ibaye ngaho urongwera ibaye icumi imyaka icumi icumi imyaka icumi kuba se kugeza iki gihe nta kana nta n'inda avuyemo nzabandi ukibaza iki yashahuye nta byibaza iki se yabishuma amaherezo asaba yahe umuti urabona uzabuwe koko kaninywere byari nkihorere none se shaka ko umugore wanjye twasezeraniye mu kiliziya tuvugana ko nzamukunda mu byishimo no mu byago kugeza gupfa kandi akaba nta kibarangirira oya ntacyo none se shaka umwirukane koko nk'uko bamwe babigira umwurikizi none se ariko ubundi usi neza aha byo ndabizi neza kuko rwose twisuzumishe mu babishoboye benshi kandi baduhaye ibisubizo bimwe yewe rega ubundi nawe arabizi neza ko impamvu ari ziturukaho ye cyangwa rero ibyo ntabwo byambuza kumukunda da uko nawe umusezeranije se kandi nta nubwo ari wabyiteye ni ibyago ni ibyago rwose niko bimeze tuzabyihanganira twebwe rega kwihangana mu byago nibyo ariko se nta kuntu wabigenza nko ku ruhande nko ku ruhande ukaba wakwibyara umwana umwe cyangwa se benshi akabemera bakabawe ndumva rwose n'umugore uko yabyumva nta niba gukunda yakwihangana rwose uwo mwana akamurera ntabwo atari umwe mubyaranye ku bagore ibyo ntiwabyemeza cyakora ibyo uvuga byo ndabyumva da uretse ko numva ntabikora njyewe kuki hari ubwo igitekerezo cyanjemo ariko nahise nyamaganira kuri reka impamvu ni nyinshi reka njye numva nta mpamvu igaragara yatuma uzagumira aho ugahambishwa ikara muteka ku mashanyarazi nika ntaryo bazabona iwawe ariko uzi gusigira imbeba buri munsi ukoresha nta kana ngaho izo mpamvu zinyuremo nanjye ngaho ndakugira inama ko nzifite ra nizo nshaka nanjye kumva nisomera akabyerera yewe ndazifite ngaho nyurira muri yambaye nuko ndi umukirisi ibyo urabizi iyo mpamvu yonyine se ntihagije umutima wanjye rero ntiwanyemerera guharika ku buryo ubwo ariko bwose umugore wanjye nishaki iyo bigeze aho bikomeye ibyo ubukirisitu bivaho oya mwa ibyo ni imihango nzabandura rwose reka kujya mu kiliziya no gukurikiza ibya padiri avuga ni imideri nkindi uramenyesha ntabwo ugize ngo ugishaho ugira ngo si ibintu bikomeye ibya padiri babigikora ndakurahiye da njye si uko mbyumva rero ubyumva ute se ntabwo ari uko mbyumva rwose nubwo ubyita ibya padiri nawe wibajije ye wasanga ari byo ni umuco rwose dukwiye gutoza buri wese wiyemeje kurwubaka tuvuge nko ku mugore wanjye mbese ibyo byangwa afite yabimenya ari uko turi kumwe twabaye umuntu umwe tugomba rero kubifatanya ninishima se ko mfite umwana nabyaye umugore wanjye azashimishwa n'iki no kurera abo wabyaye yego byashimisha mfite umwana wanjye yewe ariko noneho tekereza ngiye kwa nyiranaka tudafitanye amasezerano uko mpavuye akaza undi bwacyo akabyarana n'akana kawundi akambwira ko ari uwanjye maze nanjye nkishima ngashishikara nshaka uruhembo kandi mu by'ukuri umwana atari uwanjye sesha nzabwirwa n'igikora uwanjye koko uzareba ko musa sio ntaho bihuriye dushobora kudasa kandi ari uwanjye agasa nka nyina cyangwa nabo kwa nyina yewe ashobora gusa nabi iwacu tudasa ubwo se ntabifuturira he nawe wakwirebera ugashaka umukobwa uzi ko atabunga hirya no hino ukamwiharira bikarangira akabimenya nawe
ngaho rero aho bikomereye bikomese bite umuntu umutirirwa mutarara na buri joro wabimwizera utera ushingiye kuki yewe nabagira babibeshya burya ukabyizera kuko umukristo nkawe yizera imana atarayibona atukima ngo iki hafa bituko kwizera kw'abakristo rwose ntago mbatutse kugaza byinshi imana yakoze kandi kora buri munsi isuzuma urabona tangarira icyo kizere uvuga ntawe ntacyo kizere uvuga ntawe gishingiye rwose icyo ntacyo ntabwo cyari kizere nabashakanye umwana akica nkaswishoreke reka numvise atari impamvu zatuma uberaho kugeza gupfa erega sizo gusa ni nyinshi rwose ndajyose niba hari n'izindi ntabafite nk'izo mbwiye yewe habishu ndakumva mu kinyarwanda baravuga ngo isura isambira byinshi igasohoza biki uwo mugani ubaho ariko ntahure n'ibyo byawe wese wasambira byinshi nta na bicyo ufite ndashaka kuvuga ko nta n'umwana n'umwe ufite yewe ndabiguha neza habishu ngaho ngariya sha ndakumva nihaye kujya hirya no hino kuri uwo nita inshuti niyizeye ngaho rero nacyacyago sida nkagikongeza umugore wanjye twembi tukarambarana ibyacu bikarangira ubwo ko naba nungutse iki aho ufite ukuri kuko abenshi barwaye sida bayanduye kuri ubwo buryo kandi bari ko bari kubona arangaho nonese nyamara hashira iminsi mike inzogera ikirenga ibyo aribyo byose si iki nako ntabyo ntabwo urahamagaritse pe uranzitiye sida nta muti nta n'urukingo reka da wumva se naba nihemukiye ngahemukira n'umugore wanjye bitavuga rwose nibyo byo tukabura umwana tukaba n'ubuzima bwacu erega uretse n'iyo sida hari n'izindi ndwara ziriya zandura kuri ubwo buryo dawe umuntu wiyubaha burya adakwiye kwandura ndakizo zo ndazizi umuntu urwara ziriya ndwara zifata ibitsina kandi biturutse ku bukubaganyi bwe njya mvuga ko yandagaye rwose ariko se erega nanjye nifuza kubona umwana none se ntabwo narenga kuri izo mpamvu nakubwiye cyane cyane icyo cyago sida ibyo nibyo nibyo rwose wihaye ubukubaganyi nk'ubwo abyemera ari uko imugezeho rwose ni nk'aho abashoferi biruka amasigamana bemera ko impanuka bigira iyo bagize imana nabwo iyo mpanuka ntibahitane bakabona akanya ko gusubiza amaso inyuma yewe habishu ndakumva nzaba ndorowe reka ntahe nibyo tahere ndumva ikibazo cyawe kinaniye rwose ubwo tuzasubira ubundi ikibazo cyawe kirakomeye gukomera ko kirakomeye ariko rero burya nta kundi byagenda none se nzi ko nagombye gukomeza ubwororoke bw'umuryango ariko se mbigire yewe ntako reka ndebe ikoti nambare nze ngeze hirya hari yambaze kanyandikwe n'ibyo namutumye yabinzaniye ye ngaho gira vuba ngo abana kayite siko namwirukananye umwana wanjye butazagaruka nkaba ntazi n'aho baherereye ubu none simba mbazanye nkamurera bahungu we ubwo njye buze ubujiji bwabanje koko wa wundi wa kera we reka kanunu wenda hari nawe yahise akurikira nyina harya mama nyina yitwaga nde nyiramana dera niba basi mu bantereye umugore ibyo byose nabigira nte nzaryo mpaho nta kundi nabigira ntihandi sinaneze kumenya aho bari ngo mbazane imbarere tugereza abandi yemwe kinga urwo rugi biyemeje kuvugira ukuri akamagana akarengane ariko ko hari amakuru ushaka gutanga kuri ruswa ubu nayatanga nte ntuzi se ko kuri Transparency International Rwanda ushobora kuboherereza mesaje cyangwa ukabahamagara ku buntu nimero ni 26 41 hari n'urubuga rwa interinete www
akadomo ifateti rwanda akadomo org. Nta buryo se nakoresha WhatsApp kugira ngo mbahe n'ibimenyetso nk'inyandiko, amajwi cyangwa amafoto? Ibyo gusa, ohereza kuri iyi nimero 0788 30 95 83. Niba kandi wifuza kugeza ikibazo cya ruswa cyangwa karengane kuri Transparency International Rwanda, ushobora kujya ku biro byayo. Icyicaro gikuru kiri mu mujyi wa Kigali, ku muhanda munini Remera Sonatube na Station Mount Meru. Transparency International Rwanda ifite amashami mu ntara zose. Iburasirazuba, ibiro byayo biri Kayonza, hafi ya KCB, haruguru ya Station kwa Murundi, mu nyubako Saha ikoreramo. Iburengerazuba ni Rubavu na Rusizi. Rubavu ni iruhande rw'isoko mu nyubako urwego Opportunity Bank ikoreramo, naho Irusizi ni imbere ya RSSB na Rwanda Revenue Authority. Mu majyepfo ni haruguru y'umuhanda ugana kuri kaminuza, urenze Hotel Credo ahahoze Mitiyori ya kaminuza. Naho mu majyaruguru ikorera i Musanze, hafi y'isoko ry'ibiribwa mu nzu y'ubucuruzi y'itorero Anglikani, muri etaje ya mbere, muryango wa gatatu. Intumwa zayo nyiko z'ukuri zivuga mu izina ry'abaturage, kumutangira ikinyoma. Mama, uyu munsi ku ishuri umwana yanyinjijeho ndamukubita, none mwarimu yambwiye ngo ejo nzazane. Namushubije iki? Ari kumusubiza iki? Namwihoreye. Ubwo ejo nzananirwa kwigira mu isoko, maze nyanya zanjye zipfe ngo ngiye kwirirwa ku ishuri. Ubundi se ko ari papa bantumye, wumva ari wowe? Umva nawe. Sasa uzajya ntudafite. Ariko mama, kwambwiye ngo uzambwira aho papa ari nakuze, ubu koko sindakura umuntu ugeze mu mwaka wa gatandatu? Wa gatandatu gusa? Ubonye ni uri w'amashuri yisumbuye. Ntahagenuza ne cya gitenge cyanjye nifuke, ndumva imbeho nyine. Banza umbwire aho papa ari, ndumva maze gukora. Tangiye kandi kumbaza ubusa. Ubwo se ni ubusa? Kubona abandi bana bo batuma base bakabazana, naho njye simuzane? Mama, uzi ko abahungu twiganye bose bambwiye ngo iwacu ntabwo ari no. Bakubwiye ko ari he? Bambwiye ko ari mu Rwanda. Nibyo se koko ni mu Rwanda? Nibyo, ngaho ajya kunzana igitenge maze acecike aho ngaho rwose. Burya iyo tugiye mu isoko ku gisenyi tuba tugiye iwacu rero. Tugiye iwacu, si heza se? Ni heza. Useka atari kure, twazimukiye ku gisenyi. Ntiwazajya ucuruza mu nyari byiza? Tuzaguma ino niho Imana ishaka ko tuba. Data asaba ku gisenyi? Oya. Buri kanya so, ntiwongere kumbaza ubusa. Jya kuvoma amazi nitekereze. Abahe mama, abahe rwose. Ese kuki mutazanye no kuri goma? Ntabwo yashatse kuza ino. Kuki se utagumanye nawe? Yarakurukanye? Yaranyirukanye. Kuki se jya utansize iyo? Nanjye yaranyirukanye. Yatwirukananye twembi. Wowe nubwo wari wamukoshereje. Jya se nari namugize nte? Mama, wibabara, ubwo azadukumbura aze kudusura. Njye kukuzanira cya gitenge cyawe. Genda nzane wa mwana we. Sasa yambukira byose iyo nkeke amuzeho ndeko yarangira, nzatsembese nzagira ne koko rwose. Yewe nzamubwire duke se tudahagije ndeke nza. Dore ngo ikindi akizanye. Erega kirashaje gira ugura ikindi. Ta mwana wanjye. Ko nahombye nk'abamaze gukena. Ariko mama, ko nabonaga kera uba ari ibifaranga byinshi, ubu kuko byose byarashize? Byarashize neza. Icyo gihe se ko nacuruzaga byinshi. Naho gukora utunyanya ncuruza kugira ngo tubone ikituramutsa mwana wanjye. Ese papa yarakize cyangwa yarakennye? Yarakennye kandi ntabwo yadukundaga. Aba ku gisenyi se? Aba mu murwa mukuru w'u Rwanda. Mu ishuri twize ko yitwa Ngukira. Ese nibyo murabyiga? I Kigali. Hii, turabyika nabyo. Ubwo waturuka ku gisenyi hagira i Kigali. Hagerayo hari imodoka nyinshi n'umuhanda mwiza. Ariko mama, niba papa atadukumbura, uzi ko tumukumbuye wazaretse tukajya kumusura. Ntuzigera unabirota no mu nzozi, ndabiguharinye ndabikubujije. Ntabwo adukunda na gato. Ubwo se birashoboka? Ntashaka no kutubona imbere ye. Ubwo se birashoboka? Oya, reka tuzajyeyo. Oya, ntabwo tuzajyayo. Kandi kava amahanga uzankorera ishyano. Ariko mama, ubu ni sana papa. Murasa cyane rwose. None umenye papa agira amahane. Gusa umuntu ihanga uwo basa koko? Ukunda umuntu akunda uwo basa, ariko se yakwanze kandi musa. Kumbwirwa mama. Njye naryibagiwe. Ntabwo nshaka kuryibuka. Ye? Ntabwo nshaka no kuryibuka. Mama, kuki nkubaje izina rya papa? Buri gihe umbwira ngo ntabwo urizi ngo wararyibagiwe. Genda umva bidashoboka rwose. Urambeshya. Ntankubeshya. Mama. Nimbwire rwose nzajya kumushaka, mubwire yongere adukunde. Oya, ntaryibuka, niko nakubwiye. Nubwo naryibuka ntibishoboka. Ntiwanabishobora
ntiwanabishobora. Naho wabishobora nge simbishaka. Ndabyumva ko ushaka kumenya data. Ntago mbishaka rwose. Kavama ha. Tekereza iranyanya ku gitero kandi sangurangishe. Ngiye mu gikoni. Wumvise? Numvise. Naho reka kumbaza ubusa. Ntuzongera kumbaza ubusa rwose dore ngiye mba narakwiyamiye. Ntukambaze. Ndabikora vuba ariko uzarimbwira. Wenda papa arankunda nuko mama atabizi. Yakumuye. Izina ntarimenya ntarimenya. Ubwo ziko abikigari gusa nzapfa kugenda. Wenda twe kuzavugana ariko umubone. Ndetse nzajya kumushaka mu kwa karindwi dutangira ibiruhuko. Mama ntazamenye iyo nagiye. Nzafata ku mafaranga ye. Nzafateho azanjyana nazangarura. Ubundi nzafata imodoka ku Gisenyi ndahaziho. Nabyemeje. Umubyeyi, ese ko numva witabira kururi? Aribyo nabwiraga umukozi ngo aze gutunganya. Naho ubundi nari nicaye mu ruganiriro nisomera imvaho. Yeye, imvaho, harimo iki cyiza? Birimo da, harimo utuntu twinshi twiza. Dore ko ni inyandiko y'uyu munyamakuru ni nziza rwose. Iravuga iki? Iravuga ukuntu ikibazo cy'abana b'imyandaro giteye inkeke igihugu cyacu. Ngo umugabo wese waba azi neza ko umwana uyu n'uyu w'ikinyendaro ari uwe, ntakwiye kugira isoni zo kumwemera ku mugaragaro. Aha, ndayisoma nitonze, reka mbanze nicara akanya nduhuke, dore igihe mba nabereye mu mpapuro. Ibyo byose da. Niko, hari ikiruhuko cyane n'iki? Ewa, kimaze no kundambira. Ahubwo mbura icyo nkora neza neza. Yee. Nk'ubu nari ngutegereje ngo twiganirire numve nshize irungu. Kwiranwa n'umukozi wenyine. Induru y'abarwayi ku bitaro nawe kandi imena umutwe. Noneho ngaho ndaje rishire. Ko nta nkuru ufite kukubwira sura rimarwa n'iki? Reka nkuzanira akayoga w'icinyota. Ahubwo ibyo biraruta. Nubure icyo mbwira se nanjye ndakibura. Niba nyine wowe ugifite umbwira. Ndi hadi ya makeya wa. Nyihera da, naho ndi. Ibyo biruta byose. Urakoze. Cyane none ufunguriye radio ya makeya numvera. Nyamara mfite ijambo maranye iminsi nashatse kukubwira ariko nkagenda ndyegezayo. Ndirabije kurivuga se? Cyangwa ufite ubwoba ko ntaryakira neza? Simbizi ariko nzi ko nakomeje kuritindana. Amagambo akomeye nk'iryo avugwa abantu bageze ku buriri. Ubura burimbwira. Uyu wese ko iyo ngeze ku buriri mpita nisinzirira. Radio yanjye ntivugira ku buriri. Kuba nkiga bambujije kuvuga ngeze ku buriri na n'ubu ndacyabikurikiza. Aha, ariko ntiwumvira ye. Ntawe cyangwa arimbwira. Ko turi twenyine tukaba turi iwacu kandi dufite umwanya. Hari ikibazo kinini gihari. Ntacyo da. Nifuza mubwira ku byerekeye ubuzima bwacu. Iki kibazo. Ubuzima bwacu. Iki kibazo wowe nta ukundi ugitekereza? Iki kibazo siko numva uvuguziga. Akana. Yewe, kuzi neza se ko batubwiye ko tudashobora kubyara. Ikindi ushaka ko tuvugana n'iki? Ariko wibuke ko batubwiye yuko uhuye n'undi mugore utari njyewe bishoboka. None se uragira ngo ushake undi mugore we mwirukane? Uretse ko nta bishobora, nta nubwo byemewe. Wese wabyemera? Oya, ntabwo ari ibyo nanjye nshaka kuvuga. Sobanurira neza rero. Icyo nashaka kuvuga ni uko numvaho kugira ngo tubure umwana wacu twembi maze turekeraho, kandi wowe ushobora kuba wagerageza ukareba rwose aho wabyara nibura akana kamwe. Akana? Akana rwose wakazana nk'akarera. Kandi nagakunda yu. Nagakunda nk'aho ari akacu twembi rwose ntikahungabana na gato. Ndumva ntizeye ko amatwi yanjye yumvise neza. Ibyo numvise niwo bivuze cyangwa se ibyo uvuze nibyo numvise? Ibyo mvuze nibyo wumvise kandi ibyo wumvise nibyo ubivuze. Ye, ndagukunda rwose n'umwana wawe namukunda byimazeyo. Ndamushaka munshakira aho uzamubona hose apfa kuba afite amaraso yawe rwose. Umubye, ndabizi urankunda nanjye ndagukunda. Niyemereye mu ruhame ko ntacyo ntazaguha igihe kigufitiye akamaro cyakugirira neza. Ariko usaba icyo ntashobora kubona. Nubwo ntashidikanya ko cyagushimisha. Oya, byashoboka rwose. Nta kibi nzabibonamo. N'Imana yabikubabarira. Sinashobora kuguhemukira ngo hareka bene ako kageni. Kandi ndagusezeranije kugukunda wowe wenyine. Oya, uzahumiriza amasezerano wiyibagiwe.
Erika nubwo nahumiriza nkayibagirwa sinakwibagirwa ko mu maso y'Imana nkesha ibintu n'ubugingo cyari cyaha gikomeye. Icyaha cyerecuzwa kigahanagurwa cyane iyo hari ikomeye nkingi yatumye umuntu agikora. Ese ubwo umubye uwo twabyarana uwo mwana yaba ari muntu ki? Umukobwa niwe wakwemera kuguha umwana kuko abayumva amubangamiye cyane. Nawe ariko ukareba umukobwa wiyubashye. Ariko kuko urasetsa ye wibuke ko nta mukobwa mwiza wiyubashye umara kabiri atarongowe. Barahari nyamara. Ikindi kandi n'uwo yiyubashye usigaye atararongorwa ntiyankundira. Yakunda. Ankundiye kandi ntabwo yaba akitwa ko yiyubashye. Aho arashaka impamvu zo kwanga gusa. Oya si ukwanga gusa. Ahubwo wibuke ko ibyo ari ibintu bikorwa rwihishwa ariko bikanga bikagaragara. Iyo bigaragaye se. Tekereza rero igihe bizaba byageze ahabona. Ubu uvuga ko yabyaye umwana wanjye namwemeye. Ha, ukuntu icyubahiro cyangwa kizahakomerekera bikabije. Ariko se ubu tuzagumiraho n'akana pe ngo nibyo baherurwanaho. Oya, n'intego niyemeje. Sinakora icyo umutima wanjye utatekereje. Ngese ko mbikwemereye ikibazo kirihe rwose. Gerageza aho murasi nzafuha. Ariko se umubye ko nshima impaye urwo ruhushya. Umpaye n'urwo kurwara no kukwanduza SIDA igihe nsaba ndamutse nyandurira aho nshakira. Ubu se kubwo ari bwo buryo bwa mbere abantu benshi bayanduriramo? SIDA. SIDA koko. SIDA nyine. Iragatsindwa. Kandi n'umuntu atayikekeraho haba ubwo yaba yifite. None se. Sinanatekereje kuri icyo cyago. Yewe, aho ntacyo nongeraho. Iyo gupfa yakena. Ekereye duhebera urwasha. Erika burya nanjye birambabaje. None se twabigira dute? Ntituri aba mbere cyangwa aba nyuma bahuye n'ikibazo nk'iki. Cyakora koko. Ahubwo biruta twihangane. Kwihangane rwose nkuko twabisezeranye. N'ubundi agahinda gashira bake kuri iyi si. Nibyo byo byo. Uzapfurundeka sindabona nkwaduze icyo cyorezo. Kandi uzi neza ko bishoboka. Nuko uyu muntu nyine kitari cyamugeraho yibwira ko ntawe cyamuhera. Yawe kongera no kukivuga. Kirakanyagwa kirakanyagwa. Reka ahubwo nigendere njye kureba wa muhungu ko yari yahesha agire vuba twiryamire. Mubwira agire bwangu nanjye ndumva sho. Amahema. Ibi bintu se mbigize nte? Se noneho amenye ko hari abo nigeze kubyara nkaba ntazi naho bari sinamukira. Ariko ashwi reka. Reka nta sinabonaho mbihera mbimuhingukiriza. Ntacyo nzabimuhingukirizaho rwose. Nzashaka kugeza igihe nzapfira. Ariko nyamara burya havuga ukuri nanjye ndabifuza cyane pe. Erega ubugore igihe nabugize kare nyoberwaho imfura zanjye zagiye. Iyo byibura aza kubashyira hafi nkamenya aho bari byarwihishwa. Yewe ni ishyano. Yewe burya koko namubize turimo injiji. Isa sita witwa nde? Nitwa Kava Mahanga. Kava Mahanga? Ayiwa we. Uravaho ukagesha? Abantu ubwo batangiye kurya. Nageze neza aho ngamvuye muri Zaire hafi ya Goma. Iwanye ni muri Zaire rero? Ngo ni mu Rwanda ariko tuba muri Zaire. Ngo ni mu Rwanda. Ese nta n'ubu nahazi koko? Ayiwa we. Niko ndakiri mu we. Ntabwo uhazi? Nta nakabaraga. Mperuka kurya ubundi nimugoroba. Ninde wakubwiye ko iwanye ari mu Rwanda? Ni mama wabimbwiye. Ubwo nyoko ni umunyarwandakazi rero? Na data. Ah, so muri kumaho muri Zaire se? Data simuzi. Yarapfuye? Umenya akiriho simbizi. Aba hehe? Ngo binangaha muri Kigali niba naje nje kureba. Uje kureba? Waje kumushaka utamuzi? Ubu urabona uzamubona ute koko? Uzi izina rye nibura? Sindizi. Uzi kuri uwo mwana koko? Kigali we ntabwo yizi. Uri umushari? Simbizi. Ndashaka kumenya nubwo ntamuvugisha. Ndashaka kumumenya. Hari umuntu usuzi nibura uzabigufashamo shano? Nta n'ubwa mbere mpageze. Oya ntibishoboka. Ntibishoboka? Waje gushaka umuntu utazi koko? Urumva uzamushaka ute? Simbizi. Ese uzaba utunzwe n'iki muri iki gihe uzaba ukimushaka? Wenda sinzabura abagira neza bamutwonje ahubwo nzajya ndara ku gasozi. Abagira neza? Kuva wagereye hano mugi niko, kuva wagereye ubu ngubu umaze guhura n'abagira neza bangahe? Uri uwa mbere rwose sinjye kukubeshya, ahubwo korera Imana ujye kumutwa nirirwa uyu munsi, ndumva nshonje pe. Naguhe ikize shaka ko nanjye nirirwa ubusa nkarenzaho umuyaga. Naranikubye kugira ngo burabwegerane. Ndabona ufite amasabune n'itabi n'ibibiriti.
ndibwira ko uri umucuruzi ukaba ari ugufite amafaranga faranga no kwigana abacuruza ngo ndebe ukuntu aramuka iyo ntabaguzi nabonye nanjye ndabwirwa nkaburara cyakora ngwino tujyane icyo ndya nawe urarya icyo urakoze ibyo gucuruza byo ni uguhonda imonyi gusa kuba muri uyu mujyi ukennye biragatsindwa n'imana ubona abantu bose bagukandagira hejuru niwo mbyanye naho reka tata wandi imana izagufashe rwose urakoze ndakoze se nkoze icyo ukagira imana ngaho ntwaze utuntu tugende kuri bagiye agafuka kawe ari nk'abagiye kandi ariko kamfashishe niko riseguye nijoro ibyo bimenyereho nibyo bita kwisegura iziranya busa uwo muruho kuri isi wagutera ntwaze ahubwo umaze kwicisa ari ngaho mbwira neza koko utambeshye umbwize ukuri byaba ari isi rero yatumaga uvuga ibidafututse niko ariko koko ubwo ngo waje gushaka se utazi n'izina simuze rwose sinzi n'izina rye uzi se nibura icyakora nawe byose nta na kimwe nzi noneho ugiye kunzeza ubwo uriko ruraje nguje kumushaka uzamushakira nzajya nshakira hose nzajya ndeba umuntu w'umugabo mukuru twaba dusa uwo musa uwo musa uzamubwirwa nande ko abantu ariwo bakubwira batusa na kanaka nawe ukirebera wagira amahirwe ugasanga murasa bitinze ugasanga nta naho muhuriye ahubwo nagira imana nkamugwaho kuko mama yambwiye ko dusa cyane yabubiye cyane se hari abantu basa rero nta n'icyo bapfana noneho rero wowe ujya undebera umuntu twaba dusa urumva umuntu maze ahasigaye uzantungira agatoki gusa nirebere ariko se shaho udakabije umujyi ko hari abantu benshi b'amoko yose dore hari abagenda n'amaguru abagenda n'imodoka abagenda n'amapikipiki hari abakize n'abakene muri abo bose uzamenya ushakira he koko niko ubwo se niba yikiriye uzatinyuka kumuvugisha kandi uri umuhondo mu nyine nkanjye koko agomba kuba yarakize kuko mama kera yari afite ibifaranga byinshi cyane kandi yambwiye ko ari papa yari yaramuhaye naho kumushaka nzajya ndebera cyane cyane muri za kiliziya mbona abantu b'abakire ariko bakunda kujyayo uzi ko usetsa rwose hanyuma ni ukuvuga ko abakenera aho batumva misa cyakora ngo ahazashake si nkuje nzaba ndeba ko uzenguruka kiliziya zose z'i Kigali ushakisha buri cyumweru niko uzazenguruka ushakisha oya si mu misa nzajya nshakira gusa nzajya njya n'ahantu hose habaye ibirori ubukwe n'iminsi mikuru ikomeye naho kumuvugisha nzaba unashanyije ariko se sha tubigarukeho ahantu uri umutekamutwe ukawumbeshya koko oya rwose ni ukuri ko imana si nkubeshya ubwo numva nyahari ahantu hahakenya sinabitinyuka ahubwo ko numva nyahari rwose mwakoze cyane erega shansanze uryamye hariya binyibutsa ibintu byinshi bikwibukije iki byihoresha izina ryanjye n'imiruho umuruho wanjye watangiye kare ariko naruhe muri Kigali watangiriye hariya wari uryamye nahakuye n'umuhungu w'umubaye wari uvuye ku isoko guhaha mbese nk'uko nguko uhankuye rwose yaraje aranyegera mbaza uwo ndiwe ndamwibwira mpakutujumba yari avuye guhanda ahekenya nuko ndahembuka yakugiriye neza cyane koko burya rero kugira neza akenshi si wiyitura ahubwo nawe ushobora kuyigirira undi cyakora kuko ngeze hariya nibutse ibyo bintu amaguru yanga kugenda usanga kugira ngo nkubaze ibyo ari byo ubwo rero uwo mukozi twarajyanye anyereka kwa shebuja asigaye nkirirwa nzerera nkaza saa munani n'igice abakozi basubiye ku kazi akamuta uburyo nkarya nkagenda nabwo nkongera kugaruka nijoro shebuja yaryamye akamuta wambikiye nkarya nkaryama nuko nkongera nkazinduka ngenda umara iminsi ubaho utyo koko rwose ubwo naje kugira amahirwe mbumuhereza w'abafundi bubakaga hafi y'aho narinda ubwo mpakura amafaranga igihumbi ntangira gucuruza utu tuntu two mu ntoki ureba none ufite aka kazi ucururizamo abona harimo n'utuzu tubutse nyaka ngaka ureba nakangira nta kandi ngacururizamo kandi nkanakararamo dore ntureba ahangaha aha niho sasa iyo bwije nkaryama aho ngaho iyo bukeye nabwo ngasasura kugira ngo mbone aho mpagarara nitwa ngo ndacuruza ubu se nakawe bwite ashikida nishyura ubukode buri kwezi iyo mbonye ayo nishyura nayo ndyo bihagije igihe miruho nta bundi bukire ntegereje ubu ngubu ni ukwibereho ku bugenge gusa ibintu nta nzasubira iwacu njye kuguye hanyuma se ubundi kuki waje ku ruhire no mu mujyi wabaye waragumye iwanyu mu cyaro nibwira ko umujyi ariho hari akazi ko nzabona amafaranga menshi ngakira nubwo iwacu ari nta babyeyi ngira nabaga kwa sogokuru ariko naremerewe neza kurusha ubu ngubu yose nta babyeyi bigira ntabwo ngira mama yapfuye kera ndi mutoya ariko ndamuzi neza bambwiye ko n'umugabo yari yarashatse atari we data ahubwo nabaga kwa sogokuru nyine data we simuzi mama niwe wari umuzi wenyine ariko nta n'undi muntu yigeze amubwira nanjye yapfuye atamumbwiye yoo nawe rero ntuzi so
turi kimwe noneho. Oya shani ibe nawe ufite nyoko. Ibyo byo. Icyama nkazaba umugabo sinakora nka data. Ukera ko umwana ntumumenye. Nayo ni amafuti. Kuri isi nta muntu hamhebukiye uretse data wambyaye intandere gusa. Wowe se harabandi ugira icyo mupfana waba uzi? Nta muntu n'umwe tuva indimwe. Mama yapfuye nta wundi mwana byari ariko ubu vindi mwe bo ndabazi bose. Hashize imyaka icumi mvuyeyo. Umugire gusaziyemo. Urabaza? Umugi ndawuzi wose. Nyamirambo, Biryogo, Kicukiro, Kakiru, n'ahandi hose nakubwiye. Yewe we. Reka rero ngusetse shaho. Ukuntu naje no biratangaje. Hari umugabo wari uje aho ngaho afite Toyota nyine aho ngaho iwacu duturanye bavuga ko aba i Kigali. Wese nyijyemo ndije. Ye? Iii, ntabwo yigeze amenya ko nayigiyemo. Nari ndagiye ne hafi aho ngaho. Nuko azamuka umusozi agiye iwabo, iwabo nta muhanda uhari uhagera. Imodoka yisiga aho ngaho. Nyikubitamo, nicara mu ihema ndanuma. Ntihagira umuntu ayisigaho koko? Ashida, nta n'undi muntu wari uri aho hafi. Nyijyemo ndinumira ndicecekera. Iherese z'ibizade. Iby'iherese urabimbaza ndabiba n'ubuzi itarataha. Simbizi, sinari nyibitekereza rwose. Ubwo se wari uzi werekeza hehe? Nari nyobese ko tuye i Kigali. N'ubundi nashaka kujya uretse ko nta mafaranga nari mfite yangezayo. Iyo ubwo twanayigiyemo turagenda numva arayihagaritse. Ugira Imana ubwo bugeze numva arakinguye yinjiye iwe. Nanjye menya ko twageze i Kigali mvamo ndigendera. Ntiyakubona ntiyagira n'undi muntu wo mu rugo rwo kubona. Ese nongeye no kumubona kugeza ubu ngubu? Tunahuye sinanamumenya. Icyo nibuka ni kimwe. Ni uko yari afite inkovu nini hafi y'ugutwi gusa nayo nayireberaga mu ihema ndunguruka. Nyuma se shaka wamenye werekeza hehe? Reka daraho narinze isi. Upfa gufata umuhanda ubonye wose uragenda. Napfuye kugenda gutya gusa. Nta hantu naho tunarinze. Bwije rero nibwo nagendaga nkiryamira hariya nagusanze nawe. Abantu burya koko bahuza imiruho. Kuki tutisubire kwa sogokuru wawe kandi wari uhazi? Mu mugi se shaka. Mu mugi hararuzi. Ubu hararuzi rwose ubu habona gutya. Iyo nta kintu ufite zo gusucyabi ntabwo kandi waba hari ikintu ufite na gito ukumva rwose utahava kandi nta kintu hakumariye mu by'ukuri. Nuko umuntu ahera mu mujyi ntacyo wamumariye. Njye nta bene wacu nzi usibye mama gusa. Cyakora mba afite n'abasura. Ntabwo uzi? Ntabwo uzi. Wazabaje nyoko se ntiyabakubwira? Iyo mubajije ibyerekeye ibyo arambwira ngo sindakura ngo azaba abimbwira. N'ubu ntabwo azi ko naje ino. Ubu azashaka mbure. Azabona asubiyeho kumubwira ko data namubonye cyangwa namubuze. Ariko si jato bigarutseho. Ubwo urabona uzamubona koko? Ubwo ushaka mfite n'urukundo mufite nubwo ntamuzi bizatuma mubona. Ariko nagende yarampemukiye. Ubu ntazi ko yambyaye koko. Ikitampangayikishije jyewe ni ibyo. Ye? Jyewe miroho rwose ibyo ntibimpangayikishije. Nari kumukunda iyo ndera naho ubundi kuba yarambyaye gusa ntandere. Ni ukundushya gusa nk'ibindi byose yarahemutse ahubwo nta n'icyo yakoze. Naba nawe ari kufite ukubwira ko akiriho n'uko ameze. Naho jyewe nta n'igitekerezo. Nzamushaka ye. Nzamushaka pe. Ariko ndabigusabye rero nawe uzamfashe. Kangeze ku mutima. Nzagufasha uko nshoboye kose. Gusa urakuze. Dore n'ejo ni ku cyumweru uzaze nkwereka ari za kiliziya uzajya umutegeraho. Ubwo nzazikwereka zose. Ese uzajya muzihureka izihe ko ari nyinshi. Nzagenda kuri imwe nawe ujye ku yindi ku kindi cyumweru maze duhindure. Ubwo ni uko uzajya twumva misa zose. Ariko none se shaka yaba ari umuporoso cyangwa umurindi dini utari umugatolika. Oya, mu tubazo twose nabajije mama. Yambwiye ko data ari umugatolika. Nzagufasha. Aho ndabyemeye nzagufasha. Rwose urakoze. Ariko nabona bwije. Reka mfunge tujye kureba icyo turarira. Kandi ndoza yakiri ku manywa. Namutara gushuka. Ni kubera amatara. Namutara gushuka ubwo ibyo mu mujyi we ntabwo urabimenyera ntubizi neza. Hano gihe ntabwo nteka. Sinabona n'icyo nteka. Sinabona n'aho ngitekera. Byose ni nta kantu kameze gutya gusa urabona uko akazu kangana. Ni hato yako. Uburiri bwanjye bwo mungana n'agapfunsi ariko turihengeka turabo kwirwaho da. Ubwo tuzatangira ejo rero? Yebwo nahejo tuzatangira nta kibazo kindi. Wowe ntibizajya ko njye ngomba gucuruza kugira ngo ndebe ukuntu nabona kacyayi ko kurandoza uko ariko kantunzi. Niba ntacyo uzamfasha uko uzabyumva bigushobokeye rwose. Oya humura rwose nzagufasha. Reka ahubwo nkinge tugende tudasanga abana bimaze dore ibyamake biba bikenewe na benshi. Ubwo bibahe? Ni hano hirya mu gakinjiro ntabwo ari kure ngwino tugende. Bite kuje uhanye umuto? Yee, hano bazanye umwana w'umuhungu ugonzwe n'imodoka. Hari atakaje amaraso menshi cyane.
birangombwa kumuhandi kandi turapimye dusanga amaraso ahwanye nayo ikiciro cyagiye gushira hasigaye make cyane mubamuzanye se ntabene wabahuje amaraso bashobora kumuha kwida nabamuraruje aho imugongeye bose basa bitahira hasigaye umusore umwe gusa sinzi niba hari icyo bapfana muhamagara umubaze niba ari hafi aho ko yewe muhu hari icyo wapfana n'uyu muhungu muzanye wagonzwe n'imodoka oya ntabyo dupfumbe siko yari yaje kunsura dutemberana gusa nta bandi bantu bari aho se bashobora gutanga amaraso hari abarwaza gusa ariko sinzi niba bose bazi ibyiciro by'amaraso yabo wewe wazi uwo musore n'icyiciro ariko wewe wabuze icyiciro cy'amaraso yawe ntabwo mbizi ntabyo kacu nimufate aho bemereye mubapimishe murebe ko nta n'indwara zirimo harya ngo wasanze icyiciro cyari be nasanze ari be ndibutse di ubwo ahuje amaraso n'umugabo wanjye reka mutelefone numve ko atarajya mu misa nyure hano mubwira nyure hano dutabare telefoni vuzera nigiye kugenda neza neza ahubwo mu rwaya gira amahirwe yagize imana kuko nimwicare nicare hano nari mbuze ukuntu mbigenza rwose oya ngo gutarasusumukire tera gutabara umuntu tega akaboko neza gutya nibyo rwose Regurandenganye muri simbi. Harya ni ubwa mbere utanga amaraso? Ni ubwa mbere rwose. Nta wundi muntu nigeze mpa amaraso. Gerushya gato. Aho ntibibabaza? Oya humure. Yewe n'umwana agira Imana koko. Ubuse nta gukererwa misa? Ndakererwa ariko ntacyo. None se gukiza umuntu se niba amaraso araba ngombwa ngo akire hari misa iruta iyo ngiyo. Cyakora yadufashije urakoze. Ubu tugiye kuyapima turebe ko ari meza tuyamuhe. Nizeye ko aramugirira akamaro. Mereye ute se sha ntabwo nduva mbabara mu gatuza wihangane uzoherwa kandi ihangane hari cya gishoferi kugeza ubu ntibarakibona reka da cyamaze kubonga gihita cyanduruka cyakora nimero z'imodoka nazibwiye abajanda bo mubere hafi kumufata sha nagenda arampa mu kiri rwose naherutse ngonga ntitura hasi nongeye kugarura kenya sanga ntiyamye ahanga kuko ntageze sinkuze nahise mpagarika indi modoka abantu baramfasha tukuzana hano kwa muganga cyakora ndabona kuvura neza da niho umuntu utarababaye cyane ahandi wazakira vuba turashize iminsi itatu gusa none urumva kandi mbere utaranavugaga sha sinzi uko nzongera kugenda neza numva amaguru yose yarashengaguritse yose humura humura amaguru yo nta kibazo wazakira vuba n'ejo bundi ukaburasimbuka nuko rero nanyeganyije kano kabuko aho abaganga urabazi bazakuvura neza neza woroherwa ku buryo utabikeka ariko se sha wakwiye gutse gato nibura ukagira icyo ufata ko nari nkugemuriye reka nkwegure ubu biteretse aho ngaho oya reka nkwegure ubanza ugire icyo ufata aho ngaho igihe ntikiragira ese muganga yiruka kuza kureba ryari hari umugore ukunze kuza kumvura yahavuye kare cyane ni umubyeyi mwiza ariko disi mbona nyitayeho cyane bya kibyata gusa nzagera vuba cyakora ntabwo nzi izina rye niba itabaye kuri hano muhungu narinjiye gusura uyu murwayi ni murumuna wawe oya ntabwo ari murumuna wanjye ni inshuti yanjye ese ababyeyi bawe ntabwo bari baza kugusura erega ntabwo yaba ari inaha nta wundi muntu afite bamwitaho uretse yewe yaje kunsura ariko hari n'umuntu yarebaga hanyuma agira impanuka ataramubona we ubwo waba ntibarabimenya uzabamutumireho vuba niko ye urumva woroherwa ni buhoro buhoro humura uzakira vuba reka ndebe uko amaguru ameze reka turaje humura ihangane hazakira vuba rwose mu gatuza haracyakurya haracyandya ariko ubu hari buragenda bugabanyuka reka turebe ibyo mujye muriye n'ibi n'ibyo ngibyo ibisa nyabusa byatunga umurwayi ubugari ni supu y'inyanya gusa ngo mubiri nyinshi zibamo bitunga umuntu da gikora ibyo ndimo ugashira undi ugataha nta kundi nabigenza rero mubyeyi yewe maze ntuzongere kwirirwa uvunika nzajya mushakira ibyo arya murakoze mubyeyi niba uzajya uza kumureba gusa mugize neza rwose naraje kureba uko bimeze ndagaruka kukuvura ndaza kukuzanira n'ibiryo nimugoroba urumva murakoze rwose wirirwe kandi witonde sinkubagana komeza uryame ntukubagane ariko sha
n'ubwagize impanuka ugomba kuba ufite imana idasanzwe. Njye n'ubwa mbere mbonye umuganga wita ku murwayi kuriya rwose. Uzi ko kuvugisha neza ukumva urakize burundu. Uretse ko nyine atari ibya bose, hari abaganga bari bavuga nabi aza gutukagira ate, ukumva indwara irakabije. Mbega umuntu mwiza kugeza ubwo yiyemeza kuza yanzanira n'ibiryo. Ntibyumvikana rwose. Ntabwo byumvikana. Kubona ntarapfuye kandi byarashobokaga. Imana turi kumwe nta gushidikanya. Byarashobokaga da. Kubona rero ndi muzima mvuba arandaruje ku nzira kandi utanzi. None uriya mubyeyi ukabyara rero ugaheka akaba anyitayeho kuriya. Imana turi kumwe pe. Ntabwo rwose nta gushidikanya. Uriya mubyeyi iyo abana be bazakurikizaga imico myiza ye. Imana yo muri kumwe kuko ibintu nka biriya ntabwo bisanzwe. Maze rero ngagiye kujya nzanira n'ibiryo. Uriya azajya nzanira byinshi. Ujya usanga mu masaa saba na saa moya za nimugoroba maze tubisangire. Yego shahe, ibyo rwose ubu udufaranga ariko nzajya ngutinze, nzajya ndya ariko nzajya ngusigira, si byo se? Aho niho, nibyo pe, iyo nama niyo. Ubu udufaranga ariko nzajya ndya, nzajya ntubikaze kandi ducuruze. Ibyo aribyo byose bizaba biruta ibyo naryaga kure. Iyo nama, mbese iyo nama niyo pe. Ahubwo uzave mu bitaro utinze tujye dukomeza tubona ibyo twifuza tuzatuma ushaka. Oya, ngomba kumushaka vuba nkamubona cyangwa nkamubura maze ngataha ibintu uko bitarashira. Ubuse ko wagize impanuka tugiye kumureba twakongera ukongera ukagira indi. Ese agomba kubatera n'umwaku? Oya, nta mwaka atera. Iyo aba wutera mba narahise mpfa. Nahebye indi mpanuka, ubwo niko bizaba bigomba kugenda. Reka niyivugiraga da. Reka ahubwo nkwegereze Samuel, ndashaka kugenda ubundi bugaruke ku mugoroba kureba ibyo umubyeyi aza kuba yakuzaniye. Ihangane gerageza ko ntabwo uragerageza humura uzoroherwa vuba. Genga ube wiriwe rero. Urakoze. Naha ni mugoroba. Mwirirwe. Meze neza. Nta wundi muntu ntaza kugusura? Ntawe. Erega nta wundi muntu nzi nangaha. Wa muhungu ni wenyine muziranye muri uyu mugi? Keretse we wenyine gusa. Reka ndebe aka kaboko. Gira utya. Iyo ukageze utyo urababara? Oya. Nduva nta kibazo rwose. Yongera ukarambike neza. Ubwo nta kibazo kinini kirimo. Oya ntacyo. Kariya kaguru niko kashigishwe cyane. Ariko nako humura kazakira vuba, wongere ugende neza. Ubu bizafata nk'igihe kingana iki? Bizafata nk'ukwezi kumwe gusa. Yaba we, iryamye ahangaha. Ntabwo ari igihe kirekire humura da. Ko hari abahamanye imyaka se. Mama azagira ngo narapfuye. Mbese ntarabwira wa muhungu ngo atume ku babyeyi bawe? Oya, yakuka umutima maze bikamumerera nabi. Naso ntashobora kuza se? Ntadatangira. Yoo, umwana mwiza nkawe mbese ntasa ugira? Yitabye Imana umuzi? Ntabwo uzi niba rero cyangwa niba aritabye Imana. Ntabwo umuzi? Ntabwo umuzi. Sinigeze menya n'uwo ari we rwose. Nzi mama gusa. Kandi ngo mutuye he? Dutuye kuri Goma muri Zaire. Ariko mama na papa bo ngo bavuka mu Rwanda. Kubera ko dutuye hafi y'umupaka cyane, njyana na mama ku Gisenyi kenshi cyane. Aha niho nzi neza honyine. I Kigali mpageze vuba, sindahamenya. Ibabazwa n'ibyo tuvuze. Reka ndetse tubyihorere, uzaba ubimbwira neza wakize, urumva? Humura nzagufasha. Murakoze rwose. Ngaho yeguka gatoya, bishyikira ibiryo wiriye. N'amata nizeye kuyanywa. Murakoze rwose. Ariko se ibisoro byose ni ibyanjye njyenyine? Ni ibyawe wenyine, witonde urye uhage. Sinaherukaga kurya ngo mpage. Ngiye kureba abandi barwaye rero, ndagaruka kureba ko warangije. Murakoze. Mbega ibiryo, sinama ndabanza ibihe, ndahera hehe? Ifiriti, umuceri, ibishyimbo, inyama, mirose katinze ndabigenza newe, ndabisigaza mbere basi ubungubu. Ariko sinaruta mucura, nubwo bwaba ari ubusa bwose ntazi ubungubu ari byinshi. Ese shaka kubivugisha bite? Ibi byose ni ibyo yakuzaniye? Ibi byose. Yampaye nka cyangwa nawe araza kuryaho? Oya, ni ibyanjye njyenyine. Dore ibiryo, dore bigire ke za nyanya zanjye z'amafuti. Reka dutangire.
utangira tugihere tubishyushye. Kagira. Se ndayirira. Bona kubyo wone. Ariyo shabite. Yaba tamufite nakwemera ko musimba uriya mukirije n'ubumenyishi maze nkumva ububare burakabanyutse neza neza cyane afite impuhwe cyane rwo uriya mubyeyi afite impuhwe yaba udafite mama nakwemera ko musimbura afite impuhwe agukundira aha nsengiye kurushya rubanda aha ngeze nshobora kwitunga nabi ariko nkabaho izo mpuhwe tubona hino ntabwo zamara icyumweru oya uriya we ntasanzwe ntacyamuhindura umutima yakora aragukunda ibyo aribyo byose aragukunda pe urabizi ndumva nijosi reka mpaguruke reka mpaguruke mpaguruke n'ubicu ndumva byagiye n'uruhande rumwe ahubwo reka ngire ngende atansanga hano akagira ngo nza kukwambura ibiryo byawe kandi koko ari byo reka ibyo ntacyo ibyo ntacyo ubwo si byiza nuko nabisigaza amazi bigapfa ubusa nzajya nsi kigiye ku mugoroba na saa saba ku manywa sibyo kugeza igihe uzakirira cyangwa uzi ariko sha ubundi uzihamire mu bitaro upfa kudapfa gusa uzihamire mu bitaro uzageza tubona dukomeza kwirira sibyo ariko shamiro nubwo twarya twagira urumva wowe uri hanze ujye ugenda witegereza undebera ko hari umuntu twaba dusa maze ureba ahataha sibyo ibyo nabyo yeee nzabikora uko ubishaka nzabigufasha muda cyangwa ndabona nawe uzakira vuba ngaho reka nyaruke atansanga hano uzakira vuba nta kibazo reka nyaruke ngaho uramuke kavama urabona ibintu byanjye bitariyongereye reba ndabibona byariyongereye cyane ubundi si n'ubu kuba bigenje ubwo ntiyumvishe impamvu se oya niyihe ni uko naherukaga kubikoramo ngo ndagura inyanya n'ubwo ari byo kurya uriya mubyeyi ugira ngo ntiyadukoreye yewe nibyo koko reka ibyo yadukoreye ntawe ubwira undi ngo abyumve uretse n'ibyo bintu kandi wari umaze no kuba igisore kinini ariko nanjye ni uko da nanjye nabaye igisore umuntu we ntiyakumenya uretse ko numva ntacyo bimariye nari nabona data numva ibintu binyobeye koko turavuga ibyerekeye gushaka so ibyo kumushaka rwose numva binyobeye mva nawe aho nabereye mu bitaro wambwiye ko nta muntu n'umwe wigeze ubona dusa haba mu nzira ndetse haba no muri za kiliziya dashwida gusa koko nzabigirane ubwo ni ugutaha ukajya kwiga ni ugutaha ukajya kwiga ubona nyakubu aragutegereje cyane kandi yari ahangaritse ntibambwiye ko waje atabizi hashwise sinabimubwiye iyo mbimubwira ntabwo yari gutuma nza ashobora kuba yarabiketse abonye mbuze kuko nari narigeze kubyivugisha ariko ntabwo nari nkomeje yego uretse n'uko wagize iyi mpanuka ntushobore gukomeza gushaka nawe undi ntiwari kumubona umuntu utazi ishusho izina cyangwa se aho atuye mujye nk'uyu urabona wamubona uretse kuko nzashobora kuba ntamuzi pe ntazi n'uko yapfuye byibura ngo bigere inzira cyangwa nzongere ngaruke undi mwaka n'ubundi inyoko azajya ahora gucunga ntazatuma ugaruka mama ntashaka kongera kumubona bibaho ese ubundi yaje kumukurebera umenya aho ari barahemukiranye ariko si nk'ubu nkange kuko umuntu aziriki reka nanjye sinzi ko nzabona imbaraga zo kugaruka kumushaka nkibuka umwaka winazanye ariko nzagaruka y'ubusa yandushya data yandushya kubona kuko ndararwa ntambi inzara ikanyica ngasabiriza kubera we nta n'ikibi nigeze mukorera koko ubusa ntakugira simba narapfuye cyangwa nkiba kwiba ehe uzakinisha ikindi washoboraga kwiba bakagufata bakaguhata wata ntibazamenye n'irengero wenda abo ngabo bari kuba bamuye utwabo ubu se data we yamuye iki koko agatuza kane karenze gushenjagurika gutya atari ukubera we ese ubwo ntazi ko ndiho koko ntazi ko yambyaye mfasha ubwo se umubwiye iki niba afite abandi bana yabuze nahashyira
ndibose yanjijije iki? Simfite amaraso nka yabo. Mama yambwiye ko kandi ko nsana papa w'ungo cyane. Cyangwa wenda we ntabwo azi ko dusa. Nubwo yabimenya ni hahandi. Niba nanyangaje nzakomeza mukunde Shamiru. Ndamukunda kabiri gatatu. Ndamukunda nashaka azafata nantekereje. Nzakomeza mukunde nubwo ntamuzi. Shaho rero urwo rukundo ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Ahubwo reka nkubwire umuntu ukwiye gukurwa n'uriya mubyeyi wadufashe muri iyi minsi yose atugiriye neza. Cyakora koko. Nawe urukundo rundi. Jye naragize mbuzo ndwereka ndareka burundu. Uriya mubyeyi nzamukunda iyo aturwanye ubikabije pe. Nubwo numva birenze ubwenge bwanjye. Nubwo kuko numva birenze ubwenge bwanjye. Uvuze ko ibiruhuko bishize nkaba ngomba gusubira kujya kwiga. Sinkwiye kujya kumusezera maze nkanamushimira bwa nyuma. Ibyo nibyo. Ibyo birakwiye ariko si. Tuzamusanga kubitaro kwe tutazi. Nkwiye kumwemura byose ngo uhamenye gusa. Reka mubwire. Numvutse igitekerezo. Ejo saa sita. Nzajya kumureba ku bitaro mfite agapikipiki ari umusore uzakantiza. Ntabwo azakanyuma ndabizi. Noneho imodoka yinjiyemo nyikurikire. Mpaka kugeza avuye matashye. Ubwo tuzaba tuhamenye maze tuzajyayo. Si kare byo koko. Ubwo turaba tuhamenye. Tuzajyayo saa cyenda. Asaba ari mu rugo kaza bari kuwa gatandatu. Ariko rero umuntu watugiriye neza kuriya. Twagombye kujya hari ikintu tumushyiriye. Twamushyira iki? Abantu nkabura ko bafite ibintu byose. Icyo yaba adafite twamuha ni iki? Ikibazo nawe kiri. Ubu se muri utu tuntu twanjye koko nta kintu kirimo. Yemwe nta n'udufaranga afite twagura icyiza adafite. Tubigize dute rero? Ngo rero icyo twamuha cyaba ari urwibutso gusa. Urumva? Yee. Sisha, niko. Wakwifotoza twembi maze tukamuha agafoto kacu. Siko ari byo? Nibyo. Kora rwose, kora ahangaha. Icyo ni igitekerezo cyawe. Ahubwo reka tunyaruke. Ni ukunyaruka maze ejo tukagenda tukabitunganya. Saa cyenda. Umuntu akabwira ko byihutirwa bakayagira vuba. Tukazayimushyira. Icyo ni cyo kintu atabona mu byo afite byose. Injira. Muraho. Yego, muraho namwe. Kava maha. Muraho. Yego. Muraho nawe miro. Muraho neza. Yego. Murakoze. Murakoze. Nikoze kava maha. Ndumva merewe neza warakize rwose. Yewe ndumva meze neza. Narakize cyane. Yewe ni byiza rwose. Turi na kakaguru na kodo. Karakura. Karagenda nta kibazo. Ni byiza cyane. Karakura. Ni mwaka byari se ngo mbahe. Iyo nkabonye ngiye. Karagenda mwaka fanta. Nika nze mbazanire. Urabona ibintu biri hano. Natangaje. Nta handi hano nari nabibona. Nuko nawe twari twabura hakomeye urumva. Nange numiwe. Ubwo mu ishuko ko harushaho ngaho ubwiza ntabwo mbihamya nanjye hari indi juru ijuru ni rigiye ntabwo mbihamya maze rero naza ndahitamo aka gafoto kategure araje nari mbakumbuye rwose natwe nuko kubona rwose warakize biranshimishije kavana nanjye narishimye cyane abaganga ni abantu beza cyane murakoze muryoherwe murakoze amakuru se yandi ariko ni meza hari ubu ngubu iwanyu ntiwigeze ubatumaho ngo ubabwire ko hagize impanuka oya nanze kumukura umutima azaba bimenye ubu ngubu ngiye gutaha nzagenda ejo ahubwo yaraje kubasezeraho tukaboneraho kugira ngo tubashimire neza mwatugiriye ariko ntabwo twabona uko tubivuga aho mu bikorwa cyangwa se mu magambo gusa ahubwo twabateguriye aka gafoto twagira ngo tukabahe kababere urwibutso nari agafoto keza k'abana beza murakoze ishenge mwembi mufatanye uzi ko musa yewe wagira ngo umufindi umwe rwose ubu ntacyo mufana ra aya ntacyo kenshi abantu bake ntacyo mufana ni keza cyane cyakora rwose mwaramfashije bitavugwa nta kundi kuntu nabona nabashimira imana izabampembera ntacyo bitwaye rwose mwiriwe
Dore n'agafoto. Ye? Agafoto batuzaniye ngo kurwibutse. Ubwo babitekereje. Ese bashaka muri abavandimwe ko musa? Ntacyo dupfana. Bishoboka murasa cyane gusa. Ntacyo dupfana. Reka rwose ubitegereje muri abavandimwe. Cya nuko bashaka. Aho duhuriye. Muri abana beza rwose. Reka mbe icyo bino bintu ndaje tuganire. Oya nanjye nyarukiye mu gikoni ndaje. Mwe muganira nawe. Yee. Urabona, uriya ni wa mugabo neza. Niwe namumenye wa wundi wanzanye ikenazaga ino, sinabikubwiye. Niwe rwose namubonye, nubona niriya nkuva iri kutumye nakubwira, sinabikubwiye ubwo nabigutekereza. Warabimbwiyeho, uzi ko igaragara cyane? Niwe rwose nahuye. Shika ndabona akarutse. Arakize, icyo ambwira akazi akora. Ndabona akarutse. Ese washaka ko mutamu? Turanywa. Nimumwe rwose nta kibazo barabonye n'akandi. Yego, yinjira. Bireza bando? Eh. Bravo habicho. Kamera. Eh. Amakuru ki? Sha ni meza. Eh. Muraho namwe ba? Muraho. Muraho neza? Muraho cyane. Sha sufate kuri kabyeri. Eh. Akose. Abana se nabaye ko mbona ari ubwa mbere mbabonye hano nza bando. Eh, abana ni ubwa mbere. Ntugambere wagera nanjye se nari mbaze rwose ariko si abana ko mbona musa ntacyo mupfanara reka da cyo rwose ashwi sindakubwiye ko wacu njye muhungu njyenyine mbe habicu mwere mwere usanze aribwo nkigera hano da cyakora rwose usanze uyu mugabo barimo arambeshya arambeshya ngo abahungu ntacyo bapfana ariko cyane cyane uyu muto ntacyo bapfana ariko basa koko reka barasa cyane nabona nanjye bwa mbere nabonaga hari umuntu basa ariko nibaza uwo ari we mu mutwe wanjye simubona dore n'uyu mugabo we nzabanda urabivuze nsanga niwe neza neza yewe abantu bapfa gusa ntacyo bapfana reka nayo ariko usubwo murabivuga mukomeje koko nabyirebera umbwize rwose witegereze uruhanga ni wowe izuru ni wowe umunwa ni amaso yose sinakubwira Je ko ntazo kosa nawo dusa se. Oya ndabyitegereje mbere n'ibyo. Oya rwose barase. Ariko mbere hose naruragahehera. Yeye. Aho da. Urabona? Iyo mbibona genyine mwari kuvuga ngo ndabeshye. Oya ntabwo ubeshye rwose barase. Yewe. Ahubwo nzabando. Niba guhindorerwa mu wirebe. Niba wariyibagiye rwose. Abana murasa. Uzi ko kuko ari byo. Ariko sugu murabivuga mukomeje koko. Kandi ukore nuko nyine ntawe uti ntamuhurira ahubwo. Gahoreba neza nawe murasa. Nikosha. Sinaba ntazi uko usa nkumenya abo dusa rwose. Nikosha. Bwe mukuru wanyu ni he? Karame iwacu ni Kibungo. Muhe komine. Muri komine Kigarama. Aho. Ko muje komine aho wenda ni wamuvi ndimwe. Nikosha. Iso ni ndera. Nta data ngira. Yarapfuye se? Ntabwo nigeze wumenya sinzi niba yarapfuye. He? Wigeze umumenya ntuzi niba yarapfuye? Oya nta kintu bigeze wamubwiraho ntabwo mbizi. Mama wenda nawe nuko ntawe mfite. Oya, we yitabye Imana nkiri muto yanarewe kwa sogokuru. Cyakora ndamwibuka kuko nari mfite imyaka 5. Yitwaga nde? Yitwaga Nyiramana Dera. Nyiramana Dera? Iyi ni ryo zina rye. Nyiramana Dera niwe nyoko? Niwe. Ni yeye nyine yitabye Imana nta wundi mwana byashye. Aha. Hanyuma wesha, ababyeyi baba bariho? Nge mama ariho ariko data we ntawe ngira. Yitabye Imana ungana iki? Ntabwo yitabye Imana ngo ariho ariko usibye ko ntamuzi. Ngo ariho? Ariko ntumuzi abahe? Mama yambwiye ko abi no mu Rwanda. Nyoko se wabahe? Nge na mama tuba muri Zaire kuri Goma. Hanyuma se wakaba mu Rwanda? Niko mama yambwiye. Yambwiye ko iwabo kavukira ari mu Rwanda ahitwa i Butare. Nge rero aho ngaho ntabwo mbaye. I Butare? Oya. Uyu ngo abi ni Kigali. Ahubwo niwe nari naje nje gushaka hanyuma nkamubura. Ese wari waje gushaka? Naramubuze none ejo nzataha. Nyagasani. Nikosha, maze umushaka utazi naho ari? Utamuzi?
Mbese ahora kuzaburutesha. Ni kuvuga rero ko uhita so yatandukana nyoko ukiri muto. Yego. Niko se sha nyoko we yitwa nde? Yitwa Kayitesi Yudita. Kayitesi Yudita. Kayitesi Yudita no nyoko. Uramuzi niwe mama. Aha. Ko ndumva abantu. Ko ndumva abantu sa no basira. Aho da. Sibwo none babaye bene wanyu. Suko abantu bibwira nabatabira mukanye. Hari ukundi se. Mada tuvugane gato. Habishu ndaje. Eh ndabanganya n'abana. Banye na bose ko numvise usa nubazi naho sibene wanyu. Ahubwo nibyo nagira ngo usobanurire. Cyakora ndabanza kugusaba imbabazi kuko ntabwo gusobanuye hakiri kare. Ryari ibanga ryanjye ngenyine. Nubwo ntarabyumva ndazi guhaye. Uwo nyiramana dera ntacyo dupfana ariko haba ni mu cyerekezo cy'iwacu muri komini imwe tukiri bato rero twigeze gukubagana nari mfite imyaka 17 nibwo ya mwana avutse niba byose ni uwawe nibyo rwose simbishidikanya ayiwowe uretse ko kuko icyo gihe nari mu ishuri ntashobora kugira icyo umumarira wakaba yarabaga iwabo imuhira hashize imyaka nk'5 yagiye gushaka umugabo kure agira ibyago apfa maze iminsi mike ye baba we ubwo nyine nibwo yasigaga ko ari agapfubyi kuva icyo gihe sinigeze menya iby'uwo mwana kugeza muri aka kanya wabaye umubyeyi gito bigeze aho ngaho koko ubwo se watinyaga iki ndakunda rero yego mbere ukiri umunyeshuri ho birumvikana ariko se aboneye akazi n'ibintu kuki utabajije aho waba wahora n'iki uruzi igihe cyose twamaze dushaka akana koko aho kugira rero kumbwira kumufite mbere yuko tunasezerana nkabyanga cyangwa nkabikunda nemera rwose ko ariko se rikomeye nakoze nayo mpamvu natangiye gusaba imbabazi mbere nakekaga ko mbikubwiye wabyakira nabi kuri njye rwose urumva ko wibeshyaga cyane mvuze ngo ndagukunda ariko umwana wawe nkamwanga ndumva ntaba ngukunda by'ukuri yego mubyaye mu bukubaganye nk'uko wabyivugiye ariko ikosa rikomeye nuko utamugaragaje ngo mwiteho munere kandi uzi ko ari uwawe kosa ona koze ikosa rikomeye koko kose ntuzigere wumva ko nari kubifata nabi uziko hambira hangana nakubwiye nti aho wavana umwana hose uziko ari uwawe namukunda rwose ntabwo kwari kugukinisha rero ntacyo cyakora imana iramutuzaniye tubyishimira ahubwo uriya muto wese ibye ni ibiki uriya muto nawe n'uwanjye ntashiti nibishoboka ngo iki Imana singizwe we birashoboka se kuko ibyiza nk'ibi nyibi byaduhura koko ko icyarimwe yo he byari byarihishe he shu cyakora madam ibintu bimaranye igihe kirekire cyo kugubwira nuko wimbabariramo rwose ubone nerashiri imbere nta kibazo nta kibazo icyo napfaga n'umwana rwose ahubwo reka tugende ubibwire shu umubyeyi we uri umubyeyi koko tugende tugende ubibwire Habishuti rero ndakumva uyu munsi nyenyere byirize rana zabonekiye mu rugo rwanje reka sinyenyere rwose ninyi miruho nawe kavamahanga karame nyuma y'imyirondoro yanyu mwavuze mu kanya namenye ntashidikanya ko uretse no gusaba ubwo mwembi muri abana banje papa mwembi muri abana banje n'ubwo rero na papa nyinjira rwose n'ubwo papa ari we ngiye reka gihe ubu ndatakaye rwose zawadu niko ko zawadu zawadu ngira kandi n'abari bakuye batatse ni igitangaza rwose imana yabazanye ni kubintu ni wowe n'ukuntu nagushatse ko nagushatse